Ushatse kuvuga ko usuhuje umuntu utamusakuriza, ukeka ko atabyumva? N'ibipira bibi gusa. Ati yaturutseho katinze, arakatiranyije, ibisubizo byakaba ari ukurya. Karya ikara rishyushye bakongeza ibirutsi byo mu kirunga musiga. Urareba ngo karatwirya ahora. Hano se uri kubona dutetse? Ntabwo mwateka kubera ko mutari inka, ariko mufite ikintu cyatuma nsinda iki cyago cy'inzara. Meze bite noge? Noneho nabonye bidi utaje kuvuma. Ngo ushatse kumbwira ko bidi nayo ngiye kuvumba yarangiye? Ariko dukundanye nakugira shampiyoni mu kuvumba. Zach on the beat. Zach on the beat. Meze bite sha higurusi? Ushatse kuvuga ko usuhuje umuntu utamusakuriza, ukeka ko atabyumva? N'ibipira bibi gusa. Ariko sha higurusi, noneho umunara ukuye, noneho ko niko uri kuvuga nabi ra. Ahubwo mbana nagukubise nuko usanze nitonze, kandi ikindi kugusuza kwanjye ntacyo byagufasha, kandi nanjye nta n'icyo byamfasha. Gusa byanutse ibyo bigambo urimo kuvuga. Noneho ni sawa da. Ngo ni sawa niyo ku munwa gusa. Hanyuma se washaka give? Ive ku mutima. Egira rero nyikumvisha. Ahubwo se nogemo, nta hantu waba ufite twajya kuvumba, ko ndi kubona bimeze nabi bro? Ariko higurusi, njye mfite igitekerezo cyatuma tubona ibyo kurya. Ikihe? Araniwe se kandi ateye aturuka he? Ati yaturutseho katinze, arakatiranyije, ibisubizo byakaba ari ukurya. Hano se uri kubona dutetse? Ntabwo mwateka kubera ko mutari inka, ariko mufite ikintu cyatuma nsinda iki cyago cy'inzara. Nogemo na ara nimuve mu magambo murima. Ahubwo nogemo, watubwira ahantu twajya kuvumba niba waba uhazira. Sha, iyo ngingo rwose niyo pe, nanjye ahantu nzi habaye bidi, mureke tujye kuyivumba. Meze bite noge? Noneho nabonye bidi utaje kuvuma. Ngo ushatse kumbwira ko bidi nayo ngiye kuvumba yarangiye? Maze nibyo narebye byamaze kunshira mu nda, none ngo ngwiki? Karya ikara rishyushye bakongeza ibirutsi byo mu kirunga musiga. Urareba ngo karatwirya ahora. Yesu nyagasani wabambwe ku musaraba igorogota, unyize igorosheri wanjye atamukubita amuziza ubusa. Gakubitwa n'iminsi we. Urareba ngo karatwijyahora. Sha, iyo bimeze simba narakundanye nawe, umukozi ugera kumva agasiga shari, duhita dutandukana. Bose niba utandukanye na sheri wawe, kwa katakubwiye mujyane mu kirori, noneho twe tugukurikiye kuvuma kuri udufasha, wadukorera ikira. Sha, nawe tari nawe inshuti yanjye kuko nizera ugende kuvumba ko ku munsige. Na sheri wawe mwakundanye ntiyakubwiye, none njye tudakundana ninjye wari kukubwira? Usibye ko nta n'ibiryo byari birimo. Ariko n'utwo duce basi akatubona. Ariko sinogwema wakikundana na tani. Reka njye sinakundana n'umusore wiga uvumba. Ubu se ubu wamarira iki cyangwa wangeza kuki? Ariko dukundanye nakugira shampiyoni mu kuvumba. Yego shampiyoni we, gumana ubuvumbyi bwawe. Ubwo sinogwema warasaze, uru rugi ruciye warwishyura, wagiye ukomaga gake gake. Ubundi se niki kikugenza mu rugo rwacu muri iki gitondo? Mwe muracyaryamye, ntimuzi n'ibyabaye. Ibiki byabaye se? Sha, ubu tuvugana umwageni wacu amaze kumbwira ko champagne ziri guturitswa aka kanya. Reka imikino wowe, nisire ko atari igenda ibyo byo kututwara, warangiza ukatugarukiriza mu nzira tutagiye no kuvumba. Reka reka, ntabwo ari imikino. Ahubwo reka mbabwire no umutego nateze uno munsi nudashibuka rita kurya igoko, urashibuka n'iry'inka. Ahubwo ikirenzeho ni no mu bakongomani haba harimo inyama za danger. Mu bakongomani? Cyane, numva harenze, umva harimo inyama za danger ma. Igurusi na Ari rero tugiye gutangira ama amategeko agenga koperative yacu y'abavumbyi, kugira ngo tutaza kwibeshya hariya hirya mu gihe tuzaba twagize ute twashyitseyo. Itegeko nta rindi, itegeko rigenga koperative yacu y'abavumbyi itabarira igihe nomero 101/2 ryo kuwa 23 Gashyantare na 2026, rivuga ko umunyamuryango wa koperative yakererewe akatwa isaha rimwe ku masahani yari kuvumba, kandi iyo sahani akaswe igahabwa n'umuntu yakerereje. Ariko twe twasindutse, ndabizi ko mwazindutse, niyo mpamvu nyine baje kubibuza kugira ngo tugire ute. Sawa rero, tugende tudasanga koperative ngo buka ngo ugoboke yahadutanze, kuko ibimeze gutya. Era koperative nayo ndayizi, reka Ibibazo. tugende. Twagiye ahubwo. Tugende. Rukundo on the beat. Kumbe mwicaye hano, bidi yabereye mu gikari. Mwese mutuze dutangire bidi. Geze mu gihe cyiza cyo kwiyakira. Bro, uziko byaba ibyo wabyibye? Twakuvumbuye wowe, champagne tugeze ziri guturika ziri he? Ariko hari ibice byasigaye twabakiriye. Sinababwiye hano, nababwiye ko ari inyama za danger bro. Aha ni mu bakongomani, njye nari nkizeye. Uretse mu kanya gato tutaza kugukubita witangiye kwitwaza ngo He, uretse. Ara ndabeshye, hano harimo inyama. Ziri he? Nazibonye njye, nazibonye. Aha ni mu bakongomani, ntabwo ajya aburamo inyama. Watubwiye ngo champagne, ariko da. Nategereje. Habe n'agakawa pe ng'abakongomani. Ahubwo si icyo kurya inkoko watubwiraga riri ngo iby'ikimasa bro. Gusa ntabwo mwumvishe uko bavuze. Reka nta byo kubakira, nibamvire mu rugo batahe. Halo, ni kuri RIB. Muze mumfunge, nakoze icyaha cyo kubeshya abantu ko tugiye kurya inyama kandi ari imyumbati nayo idatetse. Karya ikara rishyushye bakongetse iruse ryo mu kiroga musiga, urareba ngo kayatwirya ahora ntabwo byagoye. Ongera. Yala, nongere. Karya ikara rishyushye bakongetse iruse ryo mu karya ikara rishyushye bakongetse iruse ryo mu kiroga musiga, urareba ngo kayatwirya ahora. Shaka reka uko. Ati yaturutse katenyeje kateye inzara igisubizo. Ati.